nizere ko mwebwe aho muri mutekanye na ntanduru nta cyabadurumbanije muri iyi ngenda tubunda n'ukugenda twubitsa amaso twihisha bavuga ko ari bizima yaba yibeshye nibyo kuko na niko bimeze koko none se ubu abantu bafashwe bavuze ko bafunze barabafunguye cyangwa baracyafunze bamwe bagombye ko barafunguye ejo abandi babajyanye mu makambi ejo ubundi ngo ninjoro aho ndi bari bakungu bari bamaze abantu rwose ngo nabi cyane none ubu simisako iracyakomeza hirya no hino aho bari batari mu nkambi ntabwo biragaragara kare navuganye n'umuntu wo muri indi district ya Nce ya Deza bavuga ko bafasha abantu rwose bakabaca n'amafaranga menshi bamaze kuyabaca barabarekura se babarekuye barakomeza baragenda abo ngabo bari bari mu nzira cyangwa ni mu ngo babasangaga bari bariho bajya bazi n'aha mu mujyi mukuru urakoze cyane ndagushimiye ubwo murakomeza kubikurikirana andi makuru muze kuyatubwira ubu rero yari umunyarwanda utuye mu nkengero z'umujyi wa Rirongwe twavuganaga mu kanya maze rero kuvugana n'uwo munyarwanda utuye mu nkengero z'umujyi wa Rirongwe ariko we utaragezweho n'umisako n'umukwabo urimo ukorwa n'abapolisi navuganye n'umwe mu bahagarariye impunzi ziba mu nkambi ya Zareka aho nyine muri Malawi reka twumve ikiganiro twagiranye nawe ariko ntabwo yashatse ko tumuvuga izina kimwe n'uriya wa mbere kubera impamvu z'umutekano wabo warumbaje ikibazo kivuga ngo twebwe ubwo kuko biriya birimo kuba uri musako byo wisa umusako birimo kuba mu mujyi wa Rirongwe bitugiraho ingaruka kuko abari bari abavandimwe bacu babariyo ni abavandimwe bacu uriya yagiraga atya akaguha agasukari yagiraga utya akaguhereza agasabune yagiraga atya nawe akaba ariho ukumva ari amahoro ntabwo mu by'ukuri nubwo navuze ngo turi amahoro ni bya bindi byacu twihagararaho bakubaza ngo amakuru ni meza kandi urimo kujya kwa muganga niko bimeze iyo umuntu agihumeka burya biba bisaba ko tutiheba none se ko duheruka babafashe babarunze mu kigo cya prison ubu abafashwe bimeze gute baracyafunze ubwo hari ko wa mbere babyukiye babafata birirwa banitse mu kigo cya prison yitwa Maula niyo prison centrale y'umujyi wa Rirongwe barayemo barara hanze barambitse aho ngaho gutyo ku butaka mu kibuga n'abana b'impinja bari bavuga ko ufite umwana muto yari afite umwana w'ibyumweru bibiri n'abasaza n'abakecuru bageze uwo munsi barahiriwe bararamo buracya mu gitondo kare dore ko muri uwo munsi wose wo kuwa mbere biriwemo aho ngaho nta n'umuntu wabageragaho batemereraga buri wese uje kubareba byari bimeze nabi ndetse dufite ubwoba nuko mu ijoro barara hanze mu gitondo rero nibwo haje abantu batandukanye nka bavuga ko byari byakozwe na polisi yiyongereyeho ubwo makuru wa polisi yaraje haza umukuru wa immigration haza washinzwe iyo minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu haza n'indi miryango twavuga nka UNHCR cyangwa tukavuga Human Rights Watch ya hano twavuga batandukanye hari inuwa y'umugabo witwa Vincent witangiye impunzi nawe ni impunzi mugenzi wazo ari nawe wabahaga igikoma baga amazi wakoze cyane nshimira muri iryo joro rero ryo kuwa kabiri hagana hejuru ya saa tatu n'igice
batoya amasitera gisirikare batora ama kwasitera ari ama minibus manini barazana abantu bagera hafi 400 baraza bamena hano rero mu nkambi iyo nkambi abo rero ngo nabari bafite impapuro za UN pardon ubwo inkambi babazanyemo ni iyihe ni za leta kibazo sinyumvise inkambi babazanyemo abo bagana zareka okay inkambi ya zareka yego iri muri district ya Doha waruvuze nyuma barabazanye ibyangombwa bya HCR bafite ibyango ya bari bafite impapuro za tugira icyo bita formulaire cyangwa tukayihimba form mu cyongereza mu izo ndimi zabo ya noneho bari bafitemo na hari n'abafite icyo bita token donc zari zarumvikanweho na leta na HCR ko abo bagomba bari hanze batazajya baza gusaba ibiryo bazagira akantu kitwa token berekana ko ari aba UN noneho rero kubera ko bafashe amoko abantu banyuranye harimo rero n'abari bafite amakarita ama pasiporo amapasiporo y'Ababiligi amapasiporo y'u Rwanda amapasiporo y'ahandi ibindi bihugu n'abadafite impapuro namba n'abandi bagiye baza bumva ko hano abantu bahaba bikemera ubwo nabo bafatiwemo abo rero bari babasigaranye bavuga yuko bagiye kubajyana kubanyuza mu kayunguruzo ka immigration ngo ikareba uko bafite ibyo byangombwa ko bihuje n'ibyo bazi bakareba uko bahageze bakareba uko bahaba amakuru rero nayo ngayo ahari ariko hagati aho amakuru aca ku ruhande avuga ko bakomeza gufata abandi uretse ko nta n'uzi aho babajyana abandi bagenda bafatwa kuva uwo munsi bakomeje gufata bavuga ko bafata nijoro na kumanywa ariko nta uzi aho babajyana hari n'amakuru avuga ko kugeza ubu hari imiryango imwe y'abanyarwanda abandi bagenzi babo batazi aho bagiye numvise nk'abavuga uwitwa Pascal numvise abavuga uwitwa Paul byo byifashe gute iyo ni ibintu babivugwa kuma odi yatandukanye rimwe na rimwe ntubuzi n'uwabivuze naho yabivugiye nabyo birimo kuhavugangwa cyane birimo kuvugwa cyane okay ahubwo icyo abantu batarimo kuvuga gikabije kandi giteye n'ubwoba ni kimwe n'uko ejo ministre yavuze ko rwose cyanditswe n'ikinyamakuru kiri hano cyitwa Times 360 Malawi ko yavuze ko abo bantu kuri paragraphe ya kabiri abo bantu niba HCR ikomeje guhatiriza ko bagomba kuguma mu baturage uwo ministre meme azerura akabwira abaturage bakishyirira itegeko rya leta mu bikorwa icyo nicyo kintu abantu batarimo kuvuga giteye ubwoba mu frere dungo aravuga mbese ko azasaba abaturage noneho bakabiraramo ni ukuvuga ko azahura abaturage impunzi bakabagirira bakazigirira nabi nicyo bishatse kuvuga cyane ko nino myaka itatu ishize icyo kintu kivugwa abaturage barangije gusa nabo bategura babwira yuko batarya kubera ko abitwa dokwa izina ry'agasuzuguro cyangwa ryitoteza ryitwa amaburundi abantu impunzi ngo zitwa amaburundi abageze hano bwa mbere umenya bari abarundi n'ubajeho rero ari abanyekongo ari abasomaliya ari abayetiyopiya ari abanyarwanda bose ngo ni amaburundi babwiye ko batarya cyangwa ubukene bubishe bafite babuterwa n'uko maburundi aribo bihariye akazi kabo bagombye kuba bakora kandi mu by'ukuri nta muntu babanye mu ishopu ye ahubwo ibiri amambu amashopu bakoreramo nayo abene gihugu babishyura kandi nabwo bakabishyuza harimo nayo igihano ko batahagira inzu n'inzu yagombye gukodeshwa 2020 umuntu akaguca 180,000 kugira ngo hakorere kuko uri umunyamahanga ibyo rero barabateguye abaturage uyu munsi nabo ubwabo urebye ibiganiro birirwa bacishaho mu ndimi zabo bavuga ko ba maburundi bagomba kugenda bakajya iwabo ibiganiro bindi bacisha ku maradiyo y'icyo yakoze muri icyo gihugu kuma amaudiyo atandukanye ubwo burazi ko ikoranabuhanga ryapanutse cyangwa ku mbuga byapanutse uwari wese araza akavuga n'undi yaza akavuga ndoko harimo urwango rukomeye cyane wa muvandimwe we
nubyo kuko ibyo byose karengane nkako ni byiza ko abantu bagomba gukamenya bikaba recorded bigatangazwa tugatabaza uko ibyo ari byo byose ubu aho iterambere rigeze n'uyu muntu yaba yavuze mu rurimi rw'ikinyarwanda ushobora mu gihe kitarenze n'umunota umwe kuba byageze mu ndimi nyinshi. Okay, ntacyo ndakoherereza ibyo mfite byose mbasha kubona yego nawe uzabimenya uko bikoresha muri ibyo byuma byanyu muzi gukoresha yego ubikusanyije hamwe n'ibyo binyamakuru n'ibyo binyamakuru byavuze uramutse ufite kopi ukagifata ifoto nk'icyo ministre yavugiye bavuze amagambo yavuze ko azahurira abaturage impunzi ushobora kubidutumira ndabigutumira nta kibazo ndabigutumira nta kibazo ariko rero no yego komeza usibye nibyo nibikorwa bisanzwe byabo nubwo baba bakubwira ngo baraducumbikiye usanga dufite ikibazo gikomeye cyane ntago abantu babasha kubona impapuro za ngombwa donko nk'ubu hari abantu bamaze nkangiwe nitangiye urugero bamaze imyaka 12 ntago ndabona icyo bita sitati y'ubuhunzi cyangwa se roje bampakanira urumva bamaze imyaka 12 kandi narakoze ibyo basabye byose narabikoze yego hari abandi bahawe amaroje barajurira bamaze imyaka 20 aho bantu nta mapuro bafite ku buryo n'uwagira ubufasha yabafashisha atabona uko bafasha kubera ko batemewe batafite impapuro za ngombwa ibyo nabyo ni ikindi kibazo cyo kudufunga hano nahoze mbwira abantu nizareka wumva ubundi ngo ni amagambo abiri ubundi zareka indimi za bantu ko zenda gusa ngo yitwa za cyangwa ureke cyangwa ureke ngwino cyangwa ubyihorere wala nuko hitwa rero kandi ni gereza nkuru cyane yari gereza special yafungirwagamo yarubatswe n'abazungu yafungirwagamo abantu bose bashaka kwigumura ku butegetsi bavuga ko na cyane ko bavuga ko na perezida bakiri mu ruzi wabaye perezida w'iki gihugu wa mbere bakiri cyangwa nde ukamenya uko yitwaga yafungiwemo iyo waramukaga bagufunze waratahaga kubera ko hari hakonje cyane harakonje haba imbeho ikomeye cyane urumva donc no kuhaza ubwabyo byabaye igikorwa navuga cyo kugira ngo kitsemba abantu ko mvuga nti babajyanye ahitwa Ruwani ni mu majyepfo cyane henda kwegera Mozambique basanga harashyushye dogere 40-45 abazungu basanga batazabasha kuhakorera n'abo bantu na UN n'indi miryango itazabasha kuhakorera babazana noneho ahakonje kurusha ahandi unyumvire nawe hanyuma barari ariko rero impunzi zirarezisita zabaye nyinshi zirayisaranganya yambeho hari ahantu bahabaye nabi batsindagiye ariko babashaga kuhaba ubu ikibazo cy'inkwi muzi energy ikibazo cy'inkwi iyo bagufatanye umufuka w'amakara mu modoka yawe uvuye wenda ahitwa Salima ku nyanja cyangwa uvuye ahandi hantu ukagera aho ishyamba amashyamba ari ukagura umufuka w'amakara ukawushyira imodoka bagufungana n'iyo modoka none mu nkambi mbaza ibibazo byawe nari ngiye kukubaza nese usibye ubundi bariya abantu b'impunzi baba hanze y'amakambi hirya no hino mu mujyi wa Rirongwe no mu zindi no mu byaro leta yari yarahaye kugeza ku no mu byaro leta yari yarahaye kugeza ku 15 tariki 15 z'ukwezi kwa kane ngo babe baravuyemo bari mu makambi ese abari mu nkambi bafite umwidegembyo bashobora gusohoka bakajya hanze guhaha cyangwa bakajya gukora mu hari abambiye ko bafite nabo imirima cyangwa n'abafite amaduka hanze y'inkambi bo nta kibazo bafite kirahari uyu munsi kugeza none kirahari tangazo ryasohotse rivuga ko uyu munsi umuntu wese ugomba gusohoka ahabwa urupapuro n'ubundi rwajyaga rutangwa ariko ubona rusa n'urutitaweho cyane umuntu agenda akagaruka
bahura na migrasiyo bakagusaza bakagira akantu babaha dore ko bagakunda kubi ariko uyu munsi byahinduye isura noneho urajya no muri taxi muri minibus bakakubwira ngo twerekire urupapuro rwa camp administrator wagera hagati mu muhanda imodoka abapolisi bagutangira batabantu mupakiyemo mwese muve mu twereke impapuro turebe ko nta maburundi bari bakubona bakakubwira ngo subira mu nkambi uyu mwanya nibyo nkubwire impact ntago yabaye nziza y'iki kintu natwira tugiraho ingaruka ikomeye cyane noneho rero abajya guhinga wenda bo abajya guhinga wenda bo ntibirabageraho uyu munsi kuko barimo gusarura nabo wenda nabo wari buze kugeraho bababuze none baza nari ngiye kubaza ni ko ubundi byari bizwi ko muri Malawi ariho hari hari impunzi impunzi ziva hirya no hino cyane cyane mu karere k'ibiyaga bigari Burundi Rwanda Congo yenda no muri za Somalia na Sudani Ethiopia na Ethiopia ariko bikaba by'umwihariko amakuru twamenyaga naya impunzi z'abanyarwanda zari zifashije bamwe bafite amashopu abandi amaduka manini n'amatoya hariho n'abanyenganda ndetse n'abafite imirima bahingaga bakaba iyo utwo tuzi twose twakorwaga n'abenegihugu bikaba byumvikana ko biteza imbere abenegihugu babyungukiramo none murasanga ari iyihe mpamvu nyamukuru ishobora gutera iri durumbanya ry'impunzi ziba muri Malawi ntabwo hari abantu burya runtu ntibabura guhisa ko byaba bituruka ko hari ibihugu bishaka abantu babyo cyangwa gukora ka kantu kise ka gatendo kiswe guhungeta ntibabura kubihisa ko haba hari imihungeta rituruka mu bihugu bihafite abantu cyangwa bifite inyungu ku guhungetwa kw'abantu babikomokamo yego none ariko noneho dufate nko ku rugero rw'u Rwanda hari ibikekwa se ko yenda iyo tuza kuba tuzi ko ari impunzi z'u Rwanda gusa cyangwa se bireba wenda bari kuba muvuga muti ni leta y'i Kigali yabishyizemo akaboko kugira ngo bahungete impunzi zo muri Malawi cyangwa bazicyure ku ngufu ako kantu abantu barakavuga ku buryo gutandukanye ako kantu karavuga ngo hano ntawe bafite icyemezo ntakuka ko kubivuga ariko baragahwihwisa ako kantu baragahwihwisa karahwihwiswa rwose bavuga hari ko bya bindi bavuga ngo umwana murizi cyangwa se ngo ntakuguruta nabo sinzi uko n'umugani nabihuza ariko barabihwihwisa ibyo bintu barabihwihwisa koko nk'uko wabivugaga uretse n'ibyo n'imirima bahinga ni kera twabyitaga kwatisha ariko ubu noneho ntabwo ari ukwadisha ni ugukodesha bakayikodesha n'abanyagihugu banarangiza akaba aribo baha akazi bakayihinga akaba nabo akazi ko gusarura bakaba ariko kazi doko bari bafite main devil yari abanyagihugu urebye mu mpunzi nta benshi bajya gukorera ayo mafaranga ameze gutyo ndagiye mubwire ko no kumesa ubu ngubu nta ukirirwa mesa nibo baza bakamesa abafite inka zabo nibo baza bakaziragira abavoma amazi nibo baza bakabavomera ndoko manevure yose yari abanyagihugu nta n'icyo baturage ubwabo twapfa urebye ibyo mpamvu banagira bagakeka bati hagomba kuba muri abo basunika iyo mashini harimo abari yakantu ati ari wenda hari ababa barahawe ikintu kugira ngo bakunde bakore ibyo bintu ariko ubundi hagati y'abaturage ho nta cyabaga gihari ariko noneho ubu nabo urajya kumva barakubwiye ngo uzabwere kwano kubwira rero ngo ni ukusubira iwanyu ngo uzabwere kwano maburundi muzabwere kwano cyane cyane ab'urubyiruko kuko abaturage bahita bagira n'ishyari yumva n'ishyari wa mugani none se ishyirahamwe ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe impunzi hari icyo ryari ryavuga ku byerekeranye n'irifatwa ry'impunzi harimo n'izari zifite ibyangombwa
byo kuba hanze hari icyo ryari ryatangaza hagati ya tariki 15 z'ukwezi kwa kane n'uno munsi kwezi ntibuka bari ikintu bavuze baravuze bati ntabwo ibirimo gukorwa na leta ya Malawi ntabwo ari byo cyane ko ubushobozi bwo gutunga impunzi UNHCR yasabye miliyoni 200 miliyoni 270 n'izindi zo kugira ngo bafashe abo bantu bati kugeza uyu munsi habonetse 6% gusa kwijana zayo ngayo 6% rero bati n'abahari ntabwo bibakwira cyane ko iyi nkambi yari igenewe kuba irimo ibihumbi none hakaba harimo ibihumbi bigera kuri 50 ikaba cyarenga 50 none bari bakavuga ati noneho nubwo bitabakwiraga ibyo noneho turongera abo ngabo kandi bihazaga bagiraga icyo bigaburira bahajya no bigende bite bongeraho ndetse bati mbese ubwo abanyeshuri bigaga bo rwose ibyo bizagenda gute ko nabo bigaga cyane ko amashuri nayo mu nkambi urumva ibyo bihumbi byose atarakwiriye bigaga cyane ku itegeko rya hano rinavuga ko umwana w'impunzi adashobora kwiga kurenza umwaka wa kane secondaire byonyine ibyo kintu nacyo mujye mukimenya nyine doko bikaba birangiye adafite akisi kuri za university uvuze ko umwana w'impunzi ntagomba kwiga ngo arenze umwaka wa kane w'amashuri yisumbuye muri aho muri Malawi yes muri secondaire ntabwo byemerewe iryo tegeko ryashyizweho nande na leta ya Malawi n'amategeko yabo ya Malawi yagiyeho muri 1980 ngo mu gihe impunzi zaturukaga muri Mozambique yerenamo na Frelimo barwanaga baje gushyiraho itegeko kugira ngo bakunde babakumire bavuga ko nta mpunzi zava mu nkambi ngo ijye gukorera umushahara niko nabivuga kandi bavuga ko n'abana babo batagomba kwiga kugira ngo barenge umwaka wa kane ikindi gira ngo nkubwire ndatinyuka mbivuge n'ubundi nta impunzi izo mpunzi nkubwiye zavuye icyo gihe nta n'imwe yatashye barazishe zose mujye mumenya ko atari ubwa mbere byaba bibaye ahubwo munamenye ko ari ibintu bikomeye izo mpunzi bivuga bishe zo muri Mozambique yes muri konfurizari muri Mozambique igihe barwaniraga ubutegetsi barazishe barazishe birazwi igihugu cyose kirabizi na bene ubwabyo barabyivugira zishwe n'abanyamalawi cyangwa zishwe n'ibitero byaturutse muri Mozambique zishwe n'abanyamalawi okay noneho tugaruka aho muri zareka mu nkambi hari ijambo ry'ihumure HCR cyangwa se indi miryango irengera uburenganzira bwa kiremwamuntu yari yaza gutanga ku mpunzi noneho ziri mu nkambi ya Zareka kuva ku wa mbere aho iri fata ry'impunzi hirya no hino muri Malawi ritangiye ntayo ntaryo ijambo ntaryo ntariravugwa ariko ibikorwa by'iyo miryango na HCR byo birakomeza yebo bakomeza ibintu byabo barakomeza bakabikora nimba rero ntacyo kongeraho nagira ngo ngushimire bwana okay icyo nagira ngo nongereho nk'umuntu ureba nkaba naniha uburenganzira n'ubwo babumbuza bwose bwo kurebera bagenzi banjye cyangwa kurebera abantu muri rusange yego no kubwira amahanga yuko kino gihugu kitari ara hoteli yo kurinda abantu yo kumenya gufasha abantu ndimo kongeraho ijambo rivuga ngo ni umunyafurika wanga umunyafurika hako ukuntu ushobora kuva mu gihugu cy'igituranyi ngo ugere mu kindi gihugu noneho rero nibarangiza bakwime amazi yo kunywa bakwime indaro
ibyangombwa byatuma wenda unakomeza kera wahaga umuntu impamvu akavuga uti urayi wanjye none dore agatsima ugapfunyike ugende aho ku mazi uzagatapfunywa amazi ukomeza ugende ukaguhema nibura impamba none ni umunyafurika ahubwo wima mugenzi we ibyo kurya wima mugenzi w'impamba wima mugenzi w'icumbi ibyo bintu muri uzabiganiraho mufungura ikiganiro kiganirwaho n'abantu benshi bari ukuntu umunyafurika y'umunyafurika akamenya ko ari mwene wabo arimo kugirira nabi nk'ubu nakubwiye ko nabuze impapuro nageze ahangaha nirukanka nk'abandi bose nubwo ntakubwira ibyanyirukankanya ahangaha ni byinshi bitandukanye hari iwacu izo uyu munsi ntabwo navuze bwa mbere ibyatumye mpunga hari muri 12 barabyitwaza ko ngo uwabikoresheje yapfuye bigeze muri 19 barongera barankoresha ntacyo bampaye yewe bakoresheje n'umugore wanjye nyakwigendera nawe 18 bamuha sitati yarapfuye ariko bayimuha nawe ari wenyine bamugize umwe kandi twari dusangiye kode ibyo byose rero bigeraho bikanatera n'umuntu ubwoba urabyumva ibyo rero byose ari birebire muzaganire n'abantu mufungure ibiganiro mubivuge mutuvugire mutuvugire mufite uruvugiro mufite n'uburyo muvuga none ubwo kuri wowe uri umwe mu bareberera bagenzi bawe impunzi zibaho ubwo icyifuzo cyawe cyabari uko wenda impunzi zagombye kwimurirwa ahandi hatari muri Malawi rwose nicyo rwose Malawi rwose tukayireka tukayiha amahoro niba ministre avuga ngo ngewe niba ngo nibemera ko abo bantu kwanza abantu 60,000 biri ahantu hagombye kuba abantu 10,000 urumva icyo kintu ni gereza mbi ni gereza ni ya gereza aho zari gereza n'ubundi bongeye bagize gereza none uyu munsi no kugira ngo umuntu y'impunzi kugira ngo none umuntu asohoke umvise ko bongeye kuvuga ko nta uzasohoka atagira urwandiko umunsi umwe narwo none rero abo bantu se bagiye gufungirwaho noneho cyangwa se wenda hari undi mugambi ubihisha inyuma bashobora kuvuga batereka abantu tubarunde nk'uko kera byigeze kuba mu bindi bihugu bashyiraga abantu ahantu hamwe ari benshi bakabakuramo abandi ntacyo ntunze urutoki ni byinshi byabaye henshi ariko ntabwo ari bwo bwa mbere impunzi aho ngaho n'ubundi bazashyiramo umusako cyangwa se bakanazitera ubwoba ubundi bakazibwira ngo zive mu bikorwa zakoraga hirya no hino mu byaro no mu mijyi ubundi bikaza gucurama ubwo ntibishobora kuzacuruka wenda niba nk'ayo mafaranga basabaga umuryango w'abibumbye uyabahaye ntibashobora wenda kuzacururuka bakareka impunzi zikongera zigatekana ariko se wa mugabo we mazi yakubwiye ko adagushaka ko minisitiri yavuze ati nimunabareka bakaguma mu baturage nzabateza abandi baturage urumva se ubundi bazabana bate abo bantu bazabana bate kandi inzoka yarangije kuruma ku inzoka yakumye n'imiserebanyi gushoka ubundi asiranse y'umuturage ni leta imurinda niyo imurinda burya niwe murinzi w'umuturage niba ari leta rero idashoboye kumurinda yavunitse akaboko ku mpamvu zitayiturutseho cyangwa se ikaba yakivunnyeyo ubwayo umuturage ikamureka ikavuga ngo ndagutaye niba gushoke urumva se ubundi bwo bazahaba bakahaba bate ndagira ngo ngushimire rwose kuri aka kanya udusangije ukaba uduhaye amakuru y'uko byifashe ku birebana n'umutekano w'impunzi mu gihugu cya Malawi murakoze namwe ni byiza kujya mutwegera mukatubaza n'ibyo nabwiye abanyamakuru baho igihe kimwe ntimwebwe urababwira ngo Burundi niba ntimuze ngo murebe ko birwanaho ubundi hano haba ama activite ntabwo babimbajije babaho bate barirwanaho buri muntu amenya icyo akora aba baza borora bagira gute abahinga rwose ibigori bireze akebwo ibyo byose rero muvandimwe mujye muza mutubaze ntimukatuvaneho ijisho mufashe imana bwana Fabiano we yego
ubwo tuzasubira nzongera kugaruka nkubaza uko nanone bimeze kandi nawe muramutse mubonye ko hari andi makuru mwatubwira mwaduhamagara ariko noneho ubwo nzaza noneho kuwa mbere nibikunda tuvugana ubundi ku mibereho y'impunzi muri rusange muri Malawi uko yari isanzwe yifashe usibye icyo kibazo cy'umutekano muke. Ni karibu, ni karibu. Nzagusubiza. Ya. Murakoze rero mugira amahoro. Aho ngaho numuje. Akazi keza. Akazi keza. Yego murakoze cyane. Bye.